Ahakorerwa imirimo inyuranye mu mujyi wa Kigali uhasanga urujya n'uruza rw'abantu baba abacuruza cyangwa abagura cyangwa bakora indi mirimo. Ni nyuma y'icyumweru abantu bongeye gukora ubwo bari bamaze ukwezi kurenga barahagaritse imirimo mu rwego rwo kwirinda COVID-19. Bamwe mu bakora imirimo inyuranye bemeza ko ibikorwa bigenda byongera kuzamuka buhoro buhoro nubwo hari imbogamizi. Abantu bagiye kurongorwa, bagiye gukoresha iminsi mikuru yabo yo kubatirisha, gukomezwa. Abantu babaga ari benshi cyane ugasanga nko mu cyumweru rwose turakora cyane. Ariko ubu ngubu ni umwe umwe. Umwe umwe azagura agenda cyangwa umusoso bukwira ari nka tori imwe igurishe cyangwa ebyiri. Hambere hari igihe hazagamo nibura nk'abantu nk'iryitanu. Ariko ubu ngubu urebye ntabwo iryitanu haza nka kimwe cya kabiri. Hari igihe rubaho rwaguraga nk'icy'umunani. None ubu ngubu zigeze ku cyatanu n'icyatandatu. Abakozi baracyahembwa kwa kundi ntibyagabanutse. Numva income kwinjiza n'ibyo usohora kandi ibikoresho biracyari bya bindi n'ubu ntibyahindutse. Ahubwo biri ngombwa turarisika ko twongera ibikoresho bijyanye n'ubwirinzi. Icyo badufasha ni ugutinyura abantu. Gutinyura abantu bakababwira ko yenda mu rwego rw'amasaro hari uburyo bashyizeho bwo kwirinda. Umuntu ashobora guhamagara ati nkeneye ibi n'ibi, uwimpakingire, uwimpakirira imodoka nohereje. Ariko nyine ni gakeya kuko ntago babizeye neza ko ibyo bashaka bibagera nk'uko babishaka. Urumva nyine icyizere kiba ari gikeya kuko batabimenyereye. Ni ukuza ugacuruza, ubu nyiramazu yatangiye kutubarira kandi urumva abakiriya ntibakiza nyine nk'uko bazaga mbere. Urumva ko biramutse bikomeje ntago byazatworohera mu minsi izaza. Umuyobozi w'urugaga rw'abikorera mu Rwanda PSF Robert Bafakurira asaba abacuruzi kubaka icyizere hagati yabo ku buryo bashobora gutumiza ibintu batavuye aho bari, akanabashishikariza kwishyurana hifashishijwe ikoranabuhanga. Bitari no kuvuga ngo bava mu ntara baza mu mujyi, na Banki Nkuru y'u Rwanda yashyizeho itegeko ry'uko nta muntu ushobora gukura amafaranga muri banki arenze miliyoni. Hakwiriye ku abantu kubyumva yuko kwishyura ukoresheje uburyo buhari, ari ugukoresha mobile money, ari ugukoresha transfer, ari ugukoresha uburyo buhari kandi nta central bank yakuyeho charges zose. Bakwiriye kubikangurirwa kugira ngo babyumve, bumve ko ari uburyo bworoshye abantu bakajya bohereza amafaranga muri ubwo buryo bakarangura. Ku kibazo cyo ko hari abashobora kuremererwa no kwishyura ubukode cyangwa imyenda ya banki, umuyobozi wa PSF yemeza ko hashyizweho uburyo bwo korohereza abantu kwishyura nta nyungu z'ubukererwe. Naho ku bashobora guhomba, asobanura ko ikigega leta yatangije cyo kugoboka abantu kizakemura iki kibazo, agasaba abacuruzi kucyitabira. Bajye bayiguriza ku giciro cyo hasi bashoboye ku business zabo gutuma zakongera zigasubiraho. Ibyo ntibivuze yuko batazananirwa bakanavamo, birashoboka. Ariko abazashobora kubyifatamo neza bazakomeza bacuruze kandi bakoranye n'amabanki neza. Ku itariki ya kane z'ukwa gatanu nibwo guverinoma yakomoreye imirimo inyuranye kongera gusubukurwa, ariko hakomeza kubahirizwa ingamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19.